ntago nje kuri microphone ngo nze mapapa cyangwa waje uvuga ku mukobwa wacu yo Rode Queen atabaho maze na live ziwe bro njya nzireba nkabona ntajya agaragaza isura ye live ahubwo njyewe je noneho kubereka yo Rode Queen bintu byiwe bimeze gute eh none ibi nakoreye konde what tell is you know I love thank you so much. Yeah. Yoro nagabaho bro niba nabaho. So munyarwa. Yoro the Queen ubundi nagari igihuwa Yoro the Queen abaho. Ahubwo Yoro the Queen ni igikoresho to kugira ngo batwikire indirimbo. Ha, kwifata kwa Yoro the Queen agashyira kuri statiko atwite mu kandi kanya aka Harmonize agapostinga video ya Yoro the Queen yanditseho caption y'Ikinyarwanda ivuga ati mana yanjye si sinshobora gutegereza kongera kugaruka kuguhobera be Yoro the Queen nawe adatindije mu rwose ahita yikorera riposti gira ngo nibyo muri kubona nga kuri screen zanyu nago ngiye nje kuba nka papa cyangwe ngo mbabwire ngo Yoro the Queen nta ubaho ahubwo Yoro the Queen ni igikoresho cyo gutwikira indirimbo gira ngo mu minsi ishize hari indirimbo yitwa Zanzibar ya Harmonize na Bruce Melody umuhungu wacu tahi wacu gira ngo iriya ndirimbo mu bihe byayo mbere yuko isohoka avuzwe mu rukundo wo bita Yoro the Queen Harmonize wanted to tell you this in live on my Instagram so everyone can see this that I love you so much. Thank you so much. Nyuma y'iriya ndirimbo nyuma yuko isohoka gira ngo nta yindi nkuru yigeze yongera gusohoka icicikana kuri biriya bintu byabo by'inkundo none ubu ngubu igihari umusore wacu Kenisoro afitanye indirimbo na Harmonize. Byumvikana ko Harmonize ari kuza mu Rwanda kuba bareba ukuntu bayikorera video. Akaba ariyo mpamvu yashyize Yoro the Queen kuri story avuga ati ntabwo nategereza kuza kongera kureba kabisa. Gira ngo ibi ni bimwe mu bigaragaza ko Yoro the Queen ari umukobwa ubaho ahubwo ari gufasha ubita Harmonize muri campaign yo gutwikira indirimbo zabo nkuko mubibona umuhungu wacu Domoro umuziki urimo uragenda umunaniro bwo arimo araza yinjirira abanyarwanda cyane ngira ngo ni ndapenu yarabivuze ati uyu muhungu Harmonize ubushize ubwo Harmonize mwaramubonye ubwo yari mu gihugu cy'u Rwanda agenda ajugunya abana amafaranga ubita ni tapenu yaravuze ati kintu uyu muhungu agiye gusiga akoze mu Rwanda ati mu kitege gira ngo rero nta kindi ni ugutwikira indirimbo afitanye n'umuhanzi Kenisoro bagiye kuba bashutinga video yayo niko kwa Harmonize kujya kuri story yiwe akandika ati you can call me big nyash president kera ngo murabizi Yoro the Queen ku bintu bya nyashi kabisa afite cash ya danje angira ngo nta kintu nashakaga kubabwira ni ukubereka ukuntu ibi bintu ari agatwiko nta rukundo ruri hagati ya Harmonize n'uwo bita Yoro the Queen uherutse gutangaza ko ari umurundi ahubwo hano hantu agiye gushya ikintu mwakitega indirimbo y'umuhanzi Kenisoro n'umusore bita Harmonize agiye gukora indirimbo video yayo igiye gufatwa amashusho gira ngo mu minsi mikenya ahubwo agiye kuzana andi maposte atwika batwikirira ya ndirimbo bifashisha umupaparazi de kati usanzwe n'umuntu ubibakorera rago nge ntago mbaye nka papa cyangwa waje kukubwira ati uriya mukobwa nsohokera ahantu henshi ariko sindigera nanamubona na rimwe
Rudy Queen abaho bigeze kuvugwa mu rukundo n'uwo bita Drake ariko byose abaragatwiko n'ahantu yabihuriye nabyo.